umunyamahanga nahinduwe uwatoranijwe umunyamahanga nahinduwe uwatoranijwe umunyamahanga nahinduwe uwatoranijwe Kadusenge data mu izina rya Yesu ndagushimiye kuri n'amasaha twongeye kuba imbere yawe tugiye kuvuga ijambo ryawe niwe waduteguriye uno munsi
kubaha ni kubw'umugambi wawe kandi niwe wabiteguye wa Mana Israheli we. Ubu tugiye kuvuga ubutumwa bwiza, reka imitima yacu ibashe kunezerwa n'abatwumva bose aho bari hose babashe kwakira ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana wateguye ritumerere neza mu mitima yacu, riduca ingeso zitari nziza, ritwubake kumenya Imana no kuyikunda no kuyikorera. Urakoze Data ko twemeye kandi tugiriye neza, utwambika imbaraga zo kunesha, ni mu izina rya Yesu dusenze, amen. Imana ishimwe kuko twongeye kubona umwanya kandi wo kuba imbere yayo. Imana niyo yabiteguye, niyo mpamvu tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Tugize iminsi tuganira, ku batatuzi nitwa Mureta Jacques, pastor wa Restoration Church, paruwasi ya Nyagatare. Aha tuganira ijambo ry'Imana kugira ngo abantu batwumva babashe kuryumva ni risanzwe, niryo tuba twahawe n'Imana. Niyo mpamvu tugira ngo tubagezeho ubutumwa bwiza bw'uyu munsi wa none. Ndagira ngo uno munsi tubashe gusangira ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Yesaya yahanuye ubuhanuzi kugira ngo ageze ku Bisiraheli, ashaka kubabwira ukuntu bagomba kwitwara mu bihe byabo. Ndashaka ko tuganira ijambo rivuga ngo Imana ifite urubanza na bene gihugu. Imana ifite urubanza na bene gihugu. Ari impamvu itumye Imana ifite urubanza. Yabwiraga ubwoko bwa Isiraheli ko ifitanye urubanza nabo kuko batari bafite ibyuzuye ibisabwa. Yavuze amagambo atatu, aravuga ngo afitanye urubanza na bene gihugu. Reka tubisome hano muri Hosea ibice 4 umurongo wa mbere, ariho dusome iryo jambo ry'Imana tuze kuganiraho mu mwanya mutoya kugira ngo tubagezeho ubutumwa bwiza. Haravuga ngo Hosea ibice 4 umurongo wa mbere, haravuga ngo nimwumve ijambo ry'Uwiteka mw'Abisiraheli mwe. Uwiteka afitanye imanza na bene gihugu kuko kitarimo ukuri cyangwa kugira neza habe no kumenya Imana. Nta kindi gihari ngeretse kurahira bakica isezerano no kwica no kwiba no gusambana, bagira urugomo kandi amaraso agasimbura andi maraso. Nicyo kizatera igihugu kurira kandi ugituyemo wese akiheba. Inyamaswa zo mu ishamba nazo niko n'ibisiga byo mu kirere, ndetse n'amafi yo mu nyanja azapfa. Haleluya. Iri jambo niryo tugiye kuganira muri ano masaha. Ndagira ngo tuganire ku magambo atatu Hosea yabwiye ubwoko bwa Isiraheli. Yarababwiye ngo Imana ifitanye imanza na bene gihugu kuko hatarimo icya mbere nta kuri, icya kabiri nta kugira neza, icya gatatu ngo nta kumenya Imana. Haleluya. Aya magambo ndashaka kugira ngo tuyaganireho. Ntabwo Isiraheli ari ikihayibwirwa none, ni twebwe tuhatubwirwa ubwoko bw'Imana bari hano mu isi, kuko Imana ifitanye imanza na bene gihugu. Twebwe abanyarwanda dutuye hano, abari hirya no hino, abantu bari ku isi, kuko Imana ifitanye urubanza na bene gihugu. Hosea abyerekwa yabonye abantu bafite ikibazo cyo kutagira ukuri. Icyo nshaka kubabwira, ndashaka kubabwira ngo tugire ukuri, kuko nutagira ukuri Imana ifitanye urubanza na. Ikibazo gihari, abantu ntibagishaka kugira ukuri. Ukuri niko kunaniranye mu bantu. Ukuri abantu ntibakigushaka. Abantu basigaye bashaka kugira ngo bavuge ibinezeza abantu bitanezeza Imana. Ariko ndashaka kukubwira ngo muri ano masaha uno munsi wa none, ndashaka kukubwira ngo tugire ukuri. Ukuri ku mukristo ntikuza gusaza. Ukuri ni ukuri. Ukuri niko kuzatuma tuja mu bwami bw'Imana. Uyu mwanditsi Hosea yaravuze ngo Imana ifitanye urubanza na bene gihugu. Haleluya. Imana ifitanye urubanza na bene gihugu kuko nta kuri. Yasanze nta kuri kuriho, abantu bafite ibinyoma, abantu bakora ibintu bitari byo,
naje nsanga nibyo Imana izashinja abantu ibintu bakoze. Nigeze kugenda mu modoka, umuntu akavuga ngo tugeze Ryabega, aravuga ngo tugeze ngo Kabarondo, ngo Kabarore. Ibaze, tugeze Ryabega, aravuga ngo tugeze Kabarore. Ikibazo nsanga nta kuri kuriho, umuntu akabeshya kuri telefone, yarangiza akavuga ngo ni umukirisitu, ni umuririmbyi, ni umunyamasengesho, ariko akihishamwe akantu ko kutagira ukuri. Ndababwira ngo icyo Imana idushakaho, iradushaka ko tugira ukuri. Kandi ukuri niko kuzajana abera mu ijuru, ukuri niko kuzatuma tuja mu bwami bw'Imana. Imana dukorera irashaka ko tugira ukuri. Bavandimwe bakristo, bakozi b'Imana, tukiri hano mu isi, turashaka Imana ikadushakamo ko tugira ukuri. Kandi nutagira ukuri, Imana yavuze ngo ifitanye urubanza nawe. Hari icyo Imana igushaka, iragushakamo ukuri, ntigushakamo ikinyoma, iragushakamo ukuri. Yavuze ngo Imana ifitanye urubanza n'abene igihugu, kuko nta kuri. Icya kabiri, ngo nta kugira neza. Ineza yarashize mu bantu, ineza ntayikiri mu bantu. Abantu bananiwe gukorera Imana, abantu bananiwe kuvugira Imana, ineza yarashize mu bantu. Imana yadusaba ko tugira neza. Bibiliya izishaka ko tubasha kumva ijambo ry'Imana neza. Yavuze ngo Imana ifitanye urubanza n'abene igihugu, kuko nta kuri, ngo nta kugira neza cyangwa kugira neza. Abakristo, Imana yadushaka ko tugira neza. Kugira neza niki? Nukumvira Imana icyo dushakaho. Kugira neza, Bibiliya ivuga ngo Doruka ntawigeze amwigisha izo nyigisho nizo yagize mu mutima we, n'Imana yamenye neza, avuga ngo ngomba gukora neza. Bibiliya ivuga ngo Dorukasi, iyo usomye igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, uzasanga amakuru ya Dorukasi. Yaravuze ngo Doruka yari umugore mwiza w'umutima mwiza, ariko yari umupfakazi, ngo ariko akagira neza. Haleluya, akagira neza, yibuka ku ineza, yibuka kugira neza kuri muri we, ngo akazadodera imfubyi, akadodera abapfakazi, akadodera abana. Nukuvuga ngo akora ikintu ciza. Umunsi umwe ngo yitabye Imana, arapfa, ngo abantu baravuga ngo Dorukasi yapfuye. Bibiliya ivuga ngo bazana umurambo, bawushingura mu cyumba cyo hejuru, baravuga ngo Dorukasi wabo ntiyapfa, barareklama. Kugira neza kuza guhindura ibintu. Bibiliya ivuga ngo kubera kuko Imana yari yababonye neza, n'ineza yari yarabagiriye, ngo abazurira Dorukasi. Bavandimwe, ikibazo cyawe kizakemuka, intambara ufite zizakemuka kubera kugira neza kwawe, kubera gukorera Imana kwawe, kubera imirimo myiza ukora. Iyo niyo izagukiriza ikibazo cyawe, niyo izagukemurira ikibazo cyawe. Umwanditsi aravuga ngo Imana ifitanye urubanza n'abene igihugu. Nukora neza, reka nkubwire, nukora neza nta rubanza ufite n'Imana. Imana irashaka ko dukora neza. Icya gatatu, ngo haba no kumenya Imana. Ikibazo kiriho, abantu ntibazi Imana. Yaba twamenyaga Imana, tukamenya ubugari bwayo, tukamenya gukomera kwayo, tukamenya imbaraga zayo, twogeze nta rubanza twogiranye n'Imana. Ariko ndashaka kukubwira ngo Yoseya ari mwiyerekwa neza, abona ko Imana ifitanye urubanza n'abene igihugu, kuko harimo nta kuri kurimo, nta kugira neza, haba no kumenya Imana. Bwana sifiwe. Icyo ngushakaho ni ukumenya Imana. Imana twayifashe kutariko. Imana ni inyembaraga, Imana ni inyamaboko, Imana nifite byose. Iragushaka kuyimenya, uyimenye neza, uyisobanukirwe neza. Imana ntizihinduka, uko yahoze kuva kera n'uyu munsi ni kwikiri. Haleluya. Imana yacu itazihinduka, Imana yacu itazisubira inyuma, Imana yacu umwanditsi aravuga ngo uko yari ejo n'uyu munsi ni kwiri, ntizihinduka. Menya Imana. Imana iragushaka kuyimenya, kandi uyimenye mu kuri. Umukristo nyawe nuzi Imana. Aya magambo niyo ashaka kukubwira ngo umenye Imana. Kumenya Imana no kwisobanukirwa, ukamenya imbaraga zayo, ukayizera. Kuko iyo wizeye Imana ukayimenya, izakugeza ku kintu cyose ushaka. Ariko nutayizera, haleluya, ntabwo uzayibona. Kuva kera abayimenye ntabwo bigeze bashoberwa. Abamenye Imana ni benshi, bamenye Imana. Musari iyo wamenye Imana uzugira confidence zayo, uzawumva ukomeye, uzawumva ndakuteye ubwo. Bibiliya ivuga ngo Eliya, haleluya, Eliya kubera ko yari yaramenye Imana,
iyo usomye neza Eliya ngo yari yaramenye Imana arayisobanukirwa. Bibiri ikavuga ngo Eliya ngo yicaye umunsi umwe abwira Ahabu aramubwira ngo uyu munsi uhereye none ngo imvura ntizagwa, imyaka 3 ngo izashira nta mvura izongera kugwa. Eliya arategeka Imana kubera ko yari yaramenye Imana n'Imana ikamwumva ikamwemera. Bibiri yavuga ngo Imana ibishira mu bikorwa. Ayi haleluya, ibishirwa mu bikorwa. Ngundi Imana ya Israeli iyo wamaze kuyimenya neza izi kumva nawe ukayumva ikagushirira ibintu byose mu bikorwa. Reka nkubwire Eliya ngo arategeka imvura ngo imyaka 3 n'amezi 6 ararangira itagwa, ngo arategeka kandi kuko Imana yamwumvise neza, wayimenye neza izi kumva. Reka nkubwire inshuti muvandimwe, menye Imana. Eliya ngo arategeka imvura ntiyagwa. Ahabu agira ikibazo kubera kuko ntiyarazi Imana. Iyo utazi Imana ntiwomenya ubugari bwayo, ntiwomenya gukomera kwayo, ntiwomenya ubushobozi bwayo. Ariko iyo uzi Imana, duheze Imana icyubahiro. Iyo uzi Imana, haleluya, iyo uzi Imana izi gusubiza. Undi Imana ya Israeli izi gusubiza mu gihe cyangwa irende, mu gihe cy'ibibazo, mu gihe gikomeye, izi zikakubwira ngo humura turi kumwe. Reka nkubwire mu Kristo, bakristo duturanye hano, abari hirya no hino, reka mbabwire ngo Imana yacu iratuzi. Natwe tuyizi, natwe iratuzi. Kuyimenya ngo nibwo buzima, kuyimenya nibwo buzima. Kundi Imana ya Israeli ngo kuyimenya nibwo buzima. Abayimenye, Eliya yarayimenye neza, amaze kwisobanukirwa neza, arayibwira ngo Mana ndabizi neza, Ahabu ntabwo akuzi ariko nje ndakuzi. Niyo mpamvu yavuze ngo imvura ntigwa. Iyo uzi Imana izishigikira umugambi wawe, izishigikira ibyo uko muganirana ikabishigikira, ibishira mu bikorwa, ishira hikaje. Ariko ndakwinginze ngo uhereye none umenye Imana. Uhereye none umenye Imana. Hariho benshi batamenye Imana, hariho benshi badazi gukorera Imana, hariho benshi batasobanukiwe ino Mana tuvuga. Ino Mana ya Israeli benshi ntibayisobanukiwe, ariko ndakwinginze mu Kristo usobanukirwe Imana, uyimenye. Imana ishobora byose. Mu gihe cyangwa irende Imana izi gutabara, mu gihe gikomeye Imana izi gutabara. Imana yacu ishobora byose. Reka nkubwire ngo nta kidashoboye n'umunsi numwe, nta n'umunsi numwe iranagira ikibazo ngo ivuga ngo ntacyo nshoboye, iragishoboye. Ikibazo ni wowe utayizi uzuvuga ngo Imana ngo hari ngo ntacyo ishoboye. Oya, reka nkubwire ngo Imana ishobora byose. Niyo mpamvu Hosea yavuze ngo Imana ifitanye urubanza na bene igihugu, kuko ntibazi Imana. Abantu bari yacitiranye Imana, abantu baracavuga Imana ntibamenye ubugari bwayo. Nje narayibonye, nabonye gukomera kwayo, nabonye imbaraga zayo, nabonye ukuboko kwayo. Yo haleluya, Imana ifite imbaraga, ifite ubushobozi, ifite byose mu kuboko kwayo. Niyo mpamvu inzanye inamba nkayitaramira, kayibyinira, kuko ni Imana namaze kumenya. Imana ifite ishobora byose. Reka nkubwire mu Kristo, menya Imana. Ikindi uvuga ukuri. Ikindi cya gatatu ugire neza. Bibiri zivuga ngo Imana iyo wamaze kwisobanukirwa neza nta kitagukorera. Imana ikora byinshi, Imana isubiza byinshi. Twarayibonye, twabonye imikorere yayo. Inza nicara nkabwira abantu, nkababwira ngo Imana yankijije inkuba, nta kindi nuko twaraganiriye nayo, ndayisobanukirwa neza. Narayibonye, ndayibona, mbona ukuboko kwayo. N'uyu munsi ntacyo nikanga, kuko hari icyo namenye. Imana ni igisubizo cy'ibibazo byose. Haleluya. Aya masaha ndakwinginze mu Kristo kugira ngo umenye Imana. Aya masaha ndakwinginze mu Kristo kugira ngo usobanukirwe kuvuga ukuri. Ukuri ni igisubizo cya byose, ukuri. Ariko abantu benshi ntibagishaka kuvuga ukuri, ngo batamureba nabi, batamuvuga nabi, ngo reka avuge kuko abantu bashaka. Oya, ntituvuga kuko abantu bashaka, turavuga uko Imana ishaka. Ukuri ni igisubizo. Mureke tuvuga ukuri. Naboti yabwiye Ahabu aramubwira ngo uva nkubwire, iyi ni gakondo yanje, nta mpamvu yo kuguheza uruzabibu rwanje. Amubwiza ukuri. Haleluya, amubwiza ukuri. Reka nkubwire mu Kristo, uzuvuga ko gakondo ari yawe, ureke gufifika ibintu, ureke gucisha ku ruhande. Vuga ukuri, kuko ukuri nushaka uzakuzire, ariko ukuri nicyo kintu cyambere. Ukuri ni igisubizo. Imana iragushaka ko uvuga ukuri. Imana iragushaka ko ugira neza. Imana iragushaka ko uyimenya, uyisobanukirwa,
ureke gukubita hirya no hino, menya Imana. Muri ibyo yavuze ngo Mana wadutabaraga mu minsi ya kera, n'uyu munsi nanone ngwino turengere tuzageze kugupfa. Iyo wamaze kumenya ukuri, Imana izi gutabara. Imana yatabaye Moridekayi, inamutabara ari hariya kuri geti, iramutabara kuko yari afite ukuri, yari yaramenye Imana ya Isiraheli. Aravuga ngo ntiyopfukamira izindi imana, aravuga ngo ngomba gupfukamira Imana ya Isiraheli, sinopfukamira Ahabu, sinapfukamira Nama, ntibibaho. Reka nkubwire ngo pfukamira Imana ya Isiraheli. Iyo wamenye neza ari upfukamira. Ikibazo reke gupfukamira abantu, upfukamira Imana ya Isiraheli. Kristo muvandimwe, wewe ukugenda upfukamira abantu, ndakubwira ngo ufite ikibazo, pfukamira Imana ya Isiraheli. Oh haleluya. Moridekayi yaravuze ngo ntibibaho kuna gupfukamira wewe. Nama ntibibaho. Reka tureke gupfukamira abantu, dupfukamira Imana ya Isiraheli. Aravuga ngo biragatsindwa gupfukamira indi Imana ya Isiraheli, indi Imana gusa, ahubwo ngo mpfa gupfukamira Imana ya Isiraheli. Icyo ngusaba, menya Imana. Imana wamenye nico gisubizo cy'ibibazo byawe. Imana wamenye nizakuzamura ahariho hose, izagufasha mu bibazo byawe byose. Ndakwinginze mu Kristo kugira ngo upfukamire Imana ya Isiraheli, umenye Imana. Iki nico kidufasha kumenya Imana, iki nico kidufasha kuyumva, iki nico kidufasha kuyikorera. Nituyimenya neza tuzabona ubwami bw'Imana. Imana iragushaka ngo uyimenye. Ikibazo abantu bagishaka ko kumenya Imana, abantu bari gushaka kumenywa ndabantu, bari gushaka kumenywa ngo abantu babamenye. Oya, menywa ni Imana. Imana ni kumenya neza, nawe ukayimenya, izakumenyekanisha hadi, kuko icyo ni Imana ishaka. Hosea ari mwihanura yavuze ibi bintu bitatu. Reka nongere mbisubiremo, reka nkubwire ngo yavuze ngo Imana ifitanye urubanza na bene igihugu, kuko nta kuri. Icya kabiri, nta kugira neza. Icya gatatu, habe no kumenya Imana. Ndakwinginze mu Kristo ugira ukuri. Icya kabiri, ugire neza. Icya gatatu, umenye Imana. Ibyo nibyo bizaguhesha kumenya Imana. Nubasha gukora ibyo, nibyo bizaguhesha kuja mu bwami bw'Imana. Ibi ni ibintu bitatu bikomeye. Nuyimenya, ukavuga ukuri, ukagira neza, ijuru uzaritahamo. Kandi nutabasha kuyimenya, ntuvuge ukuri, ntugire neza, ijuru ntabyo uzabona. Tuvugisha ukuri, ijuru ni ry'abakiranutsi bazaja kubamo, abera bazabana, tuzaba turi ahantu dutuje, abavuze ukuri, abagize neza, abayimenye, abo nibo bazaba mu bwami bw'Imana. Yohana ari ku karwa ka Patimosi, Bibiri zinezeza cyane ngo yereswe, abona ijuru risha, abona n'isi nsha, abona ngo ibyakera bikuweho, abona abera bataramye bari mu bwami bw'Imana. Yo haleluya. Abona igisirimba cy'abana b'Imana, ngo abantu barabaza ngo ese ngo bariya bavuye he? Avuga ngo nabavuye mu isi y'imibabaro, kuko ngo Yohana yakwabara akabona ngo ibihumbi 2 mwa Rubeni, akabona ibihumbi 2 agenda abona abara 2 ngo agezaho ngo abara umubare nyamwinshi ngo atabasha kubara. Aravuga ngo baramubaza ngo arabaza ngo se bariya ni bande? Aravuga ngo bariya nabavuye mu isi y'imibabaro, abavuze ukuri, abagize neza, abamenye Imana ngo babone ko batumbagira, ngo baja mu bwami bw'Imana, ngo babona birukanka, abona banezerwa, ibyishimo biri ku mitwe yabo. Bibiri zivuga ngo bazanezerwa, ngo bazishima, kandi ngo bazagubwa neza. Reka mbabwire ngo abazaja mu bwami bw'Imana nabavuze ukuri, nabamenye Imana. Haleluya. Nabamenye Imana, nabakoreye Imana, akonza nezerwa. Tumaze gushika mu bwami bw'Imana, tutambagiye tunezerwa, turi kumwe n'abera, inshuti z'Imana, abakozi b'Imana, abamenye Imana, abayikoreye ku manywa na nijoro, abataramiye Imana. Abo ngabo Bibiri zivuga ngo abo tuzaba turi kumwe, tunezerwa, turi kumwe n'abera. Tunezere. Muri ryo byavuze ngo tuzishima cyane, ngo kandi tunezerwe, ngo isezerano zaba risohoye, kuko haleluya, tuzaba turi kumwe n'abera, inshuti z'Imana. Reka dusoze dushima Imana tuvuga ngo mugire ukuri, mugire neza, mugire kuyimenya. Ibi bintu nimubigira, nta rubanza muzaba mufitanye n'Imana. Ikibazo nimutabigira,
muzaba mufitanye urubanza n'Imana. Ndabashaka kugira ngo mubashe kumenya Imana, mubashe kugira neza kandi muvugisha ukuri. Iki nico abakristo Imana ibashakaho. Imana ibaheza umugisha, Imana ibagirire neza. Reka dusenge dushima Imana yatugiriye neza. Muri iyi byararembye ngo ntabwo kwiganyira nibaza uko ejo nzaba merewe, nzaja nibuka yuko ihoraho imenya ibyo byose uko bingana, ifite umutima w'urukundo, ije intungisha ibinkwiri. Reka ngubwire ngo uno munsi dufite Imana ije itabara bizera, Imana izikorera bizera, nubwo tudaterana ariko turasenga kandi tukabona Imana kirakora imirimo n'ibitangaza. Reka ngubwire ngo haracyari Imana ikora, ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Ndagushimira Data mu izina rya Yesu, ndaguhimbaje kuko uri Imana yacu izayumva gusenga kwacu. Uri Imana izidukorera ibirenze ibyo dutekereza, uri igisubizo cy'imitima yacu, uri Imana ije tuba hafi ndetse buri munsi kandi katugerera ubuntu budukwiriye. Data mu izina rya Yesu, uri igisubizo cy'imitima y'abizera, uri Imana ishobora byose, uri Imana izikingura ntiyagira ukinga, uri Imana izisohoza amasezerano yayo. Mu izina rya Yesu Kristo ndakwinginze Data kugira ngo bashe gufasha abantu bose babashe kuvuga neza ukuri kube mu mitima yabo, kandi uheshe abantu kumenya kugira neza, ikindi uheshe abantu kuyimenya. Icyamba ngo utwumve wa Mana Israeli we, utugirire neza, ukuboko k'Uwiteka kube hejuru yacu, ukuboko k'Uwiteka gukora imirimo n'ibitangaza, abantu babashe kumenya Imana no kuyisobanukirwa neza. Uri Jehova Rafa, uri Imana y'amasezerano, uri Imana izivuga bikaba, yategeka bigakoreka. Ni wowe dusabye kandi tuzi kuko uri igisubizo cy'imitima y'abizera, ni wowe tuzi kuko uri igisubizo. Twarakubonye Mana, twabonye imbaraga zawe, twabonye kugira neza, niyo mpamvu tugushaka kugira ngo ijambo ry'Imana ryubake imitima yacu. Urakwiriye wa Mana Israeli we, urakwiriye gutegeka, icyubahiro kibi cyawe iteka ryose. Ni wewe tubisabye kandi tubyizeye, ni mu izina rya Yesu. Amen.